Muragasimbukire Jean Marie, mugiye kumuhobera baca ibyo bitoki bimeze nk'ibinono by'inka mwacinze. Gashinga umushinga wo gukona ihene baguhereho, dore ko utekereza nkawe wabwishinze umukobwa ikwizirika wongera urambaza iki? Kabaze Mbaraga imbaraga akoresha ry'ubugoro, uburyo bukugoramisha umugongo wa gihwinini, niba nyizirikaho wowe unyihambiraho. Gahambira imbata muri mata nyakanga ikwanga iguce kuri uwo muco mubi wo kubeshya, ntiwambwiye ko unkunda? Gakunda bikora ufite imikori mu maso agusomesha ku mushongi w'ishoka wa ngurube we, ye nakundana n'inshinzi nkawe. Gakundane na ndanda w'indaya guca inyuma kuri rusake saa 9 bagasenda babuye, niba ndenshinze uyu ni iki? Ni ikibiriti wagitiwe. Njyewe urabona ameze nkawe wasambaza wagicucumbura, njyewe bajye guhoberwa tubyitambikamo, ubundi reka nze njye mwihobere. Wowe gafatwe mu rureko rwa korode, urambaza iki? Kabaza ingunzi ingurube z'inzungu zikuzunguza umurizo mu mazuru wangawe, bajya kugucakiraho ukanga wowe. Gacakira agace kari mu gacaca ngo gace ku muco wo gucakira inkoko zawe kaguhere kaguca mu matwi wasihawe, urancakira ndi igisambo. Oya, ntabwo uri igisambo kuko ndagukunda. Uramutse upfuye usamba nasambana nawe, bityo tukibanira iteka ukarekana n'inshinzi ndi inyuma. Gashishwa amazuru amabinga asigara ahinga ngo gihanga turinze ibihanga, inshinzi n'inyoko. Muzimye izo radiyo kuko amakuru zitanga naho yageza abantu. Ubundi ababyeyi bajemo gute? Ubundi munambwira icyabagenzaga, ubundi nanigenda. Ratangiye narinje kugutereta. Karata urwo ruratete kuri pirato wize karata ruti kuri rurata, nanjye nari kugutereta. Nimbe nanjye naje kumutereta, iriya karuvati yambaye ari njye wayimuguriye. Nanjye ariko kariya gakoti yambaye kariho ubuki ninjye wakamuguriye. Murakagurirwa imva ziriho imitako n'imideri mu buraba bashyingura mwabicucumye.